Hello, hello guys, mumeze mute? Nyuma y'imyaka myinshi turongeye turagarutse. Umva, harashize iminsi rwose mutatubona, twahuye n'insanganya. Turaza kubibabwira se? Turaza Hari kubibabwira. Ako se twayipositinze muri community tubabwira yuko channel yari yarashimuswe? Oya, ntabwo yari yashimwe nyine, yari yari yahuye n'ibibazo. Yaratwawe. Biriya bintu najyaga mbyumva, urumva, nkumva nyine ni nk'ibintu byagenewe abandi, nkumva Oya, nkumva niyo mpamvu natwe tutabyitayeho. Gusa nyine guys, turaza mukandaje mbanyurizemo kwa ko tuyibona, cyangwa se tuzakore video tubabwira ukuntu byagenze. Tuyibona hari ukuntu haragezeho video zimwe na zimwe, wasanga bamwe muri mwe mwaranazibonye aho se. Soheza. Aha, reka tubanze tubabwire. Guys rero, umva, umugabo wanjye, agapucuri kanjye, rero bambwiye ngo ashake izina. Umva, akunda ibisheke wagira ngo arabitwitiye. Oya, umva nyine nkubwire. Ubu rero duhagurutse mu rugo, nta kindi kintu tugiye gushaka, tugiye gushaka ibisheke ahantu turi bubikure muri iki cyaro cyacu. Gusa turabibona. Iki cyaro Ariko se. nyine tugiye kubishaka, Ahantu tuba turi kumwe hakiri. Namwe twaciye hepfo ariko. Oya rata guys, cyakora kuri ibyo bintu bya channel, uwabibonye yuko hari video zindi zari zatangiye kujyaho zitandukanye araza kutubwira. Turetse n'ibyo, ndaza no kunyuzamo amafoto ya video zari zagiyeho, ukuntu izina ryari ryahindutse, nyine ibintu nk'ibyo. Umva, nta mucyo uhari sha. Nyine ikirere kimeze nabi. Abantu namwe, imvura igiye kugwa, ni ukuri mutwihanze. Reka tugende guys, reka tugende, ubwo turaguma tubane namwe, tugiye kubireba. Nk'umuntu ufite amapeti. Sawa rero. Sinjye Nyine reka ntabwo mba ndimo tugende. kugaragara. Nyine tugende. Nyine duce hehe? Mbe Duce nkatinzeho. hepfo, duce Tugende. haruguru? Duce hano ruguru. Niho heza so. Ni naho hafi. Okay, sawa. Umva mwa bantu mwe, umva, twagenze twarushye twapfuye ngo ibisheke byabaye ibisheke. Bya iyo nanze ko wafashe kamera ukuntu biba. Ndimo ndamwinginga ngo se waretse tugataha ko ibisheke twabibuze. Ubu reba iyo wafashe kamera nibyo nanze. None se ugira ngo Seri ntabwo nyifate mba ndimo. gute? Ariko guys, Okay, reka murabona ngira gutya. Hari abantu bajya bareba video zacu bakatubaza ati: "Ariko ubundi muba hehe?" Umva, ni mu cyaro cyaherera abandi. Oya, Noneho gusa ahantu twagiye ubusanga gushakira ibishekeho. Oya, ahantu tuba usanga Ubu ni wowe urimo kunyinyeganyeza Urumva, kandi biraza kuza bijegera. Ibibanza niba Mbese ari ubu nyuma ibibanza numva bijegera. Ushaka Do. kuzana nifate. Reba njye, kandi iyo uri kumfatira mba numva Oya rata, njye ndi kubabwira ngo ahantu tuba do ngaho murebe. Oya, nuko Nawe. Nuko ari amakaritsiye mashyashya Oya. barimo kubaka. Gusa hafi ya hose usanga inzu imwe iri hano, indi iri muri metero 100 gutyo Nyine gutyo. barimo kubaka. Niyo mpamvu abantu bajya tubaza Babibona ati: "Ariko ko ari ubundi?" hashyashya. Muri comment bakavuga ati: "Njye ndashaka kumenya ahantu muba." Oya, ni ibanga, ni ikirere gisengeye. Ariko ni ukumva ahantu tuba do neza ni mu mirima gusa gusa, ni mu bibanza, ni mu kido. None se Habi. nyine ko baba barimo kubaka. Niyo mpamvu rero guys, tugume tubane, tugiye kubireba, hari ahantu mbizi, sinzi Abo niba nk'ubu turi tugezeyo bubibone. tukabibura, wabyifata mute? Ko mbona, umva, yahereye kuva mu gitondo avuga ati: "Ubu ni he umuntu yakura ibisheke?" Akajya ahamagara abantu, nkumva ngo ntabwo mwazangura ibisheke ngo mu cyaro ngo mukabinyoherereza. Oya, ariko njye ndimo wagira ngo- ndibaza, byakora njye ndimo ndibaza ikintu cya mbere Awe. tukibura channel nyine, tukibona yuko itari nyine, hari ukuntu ujya kubona ukabona aho wayireberaga muri YouTube studio yawe, Mba nabaye muguru. muri YouTube studio yawe ukontororeramo, ukabona ibintu byose YouTube byahindutse. studio se barayizi? Hari abayizi nyine n'abatayizi. Nyine. Noneho ariko hari ukuntu, hari umuntu wanyeretse ukuntu ujya kureba ukavuga ngo ese Ndimo kugucamo nabo baranyica. Nyine umva, hari ukuntu rata bakakwereka wenda iyo wagiye muri setting, muri security nyine, bakakwereka ahantu device zose zifite iyo YouTube yawe. Twagiye kubona tubona iri muri MacBook ebyiri, tugiye kubona tubona iri muri Window, wenda Window yo ni iyacu, tubona iri muri phone yanjye, tubona iri mu ibintu nk'ibyo. Noneho ibyo najyaga mbibona nkibaza ibyo ari byo nyine, bikancana. Ntabwo muzi ko ngewe ibyo bintu buriya nta nubwo nzi n'ibintu nyine, mba nzi ko channel yacu bari barayishimuse rero, no kuyishimuta rero no kuyibura, ariko nk'ibyo bintu arimo kuvuga ndumva ntazi niba ari Igishinwa ari Nyine iki. Umva, ariko ni bya bindi Wanibereye mu nakwereka Rwanda. Nyine nibyo ndi nakwerekaga none ase sha, umva, Urabona ngo iri hano. Urabona ukuntu umucyo wanze. None se Imvura nyine ko igiye ariko ikirere kimeze. Imvura igiye kugwa. Ya mvura yatunyagiye cya gihe turi gukora True Love, ndabona ari igiye kongera kutunyagira. Nta gataka. Ya mvura Nta yatunyagiye gapira. ngo turimo ngo turakora urukundo rwa nyarwo. Buriya abantu nabo Ubuse? bagira imikino nk'iyo twagize. Sha, ubu ntabwo byakongera. Eh? Ubu ntabwo Abantu bakifata byakongera. bakanyagirwa ari abantu bakuru ngo barimo gukora Oya, urukundo nk'urwo muri umva, filime. Njyewe ikintu cyari cyampangayikishije nibyo ndi bajya bavuga ngo iyo ubuze umuntu nyine, ngo agaciro k'umuntu ukabona ari uko agiye. Nagiye kubona mbona ba bantu bacu ibihumbi bingahe, bitandatu, Umva, magana. Kumva ibintu wisukira. Nyine nibaza ukuntu tugiye guhita tubabura. Iregaca nibibuze nabo bose uhita ubaburiramo. Oya nyine, ni uko twari turi kuvuga ibyo by'imvura, ugahita winjizamo ibintu utambwiye. Ariko umuntu wese, abantu Ariko bose, reka nkubwire. abantu bose dukurikiye bazi love story yacu, barabizi, iyo story barayizi. Ariko n'ukuri byari agahinda, n'ukuri nubwo tuba turi kubisekamo, uhita wibaza ati abantu tumaze iki gihe kingana n'amezi 6. 6 yaruzuye gutya muziranye, 6, barabaye abantu muziranye, banyu. Ariko hagati aho Ukibaza ukuntu ugiye kubabura. Impamvu ngishyira hejuru gake, urumva impamvu ntabwo muri comment mwe muherutse kutubwira ko mudukunda. Ni ukuri mumbaye mukubita agashyi, mutubwiye ko mudukunda, cyangwa muba mwumva urukundo ruri kugenda rushiramo gake gake. Ni ukuri mudukunde we, si umwami. Ubu yanjye nibajije ukuntu Yewe. tubahombye, ndavuga ati ibintu ntibibaho, ahubwo cyakora Ubu Imana mudukunde ishimwe yo. cyane, twagarutse nyuma y'ibizazane. Ahubwo kubera izo mpamvu, Turi abanyu. sha, tugiye kuza dushyiraho video kenshi gashoboka. Ni ukujya tuza twabwira ati Umva. Imana, ni ukuri twabyutse, turacyari Hari abantu tugiye dukurikirana no muri douche, bajyayo bagafata video yawo. Wenda iyo tuzasiba kuyifata, ariko ishoboka iyo ari yo yose. Umva, twaba turi kurya imvange, twaba turi kurya imvange si undi si sawa, ni iki, nanga ubugari, twaba turi kurya ubugari, video tuzaba tuyishyiraho, ariko mwumve ngo Ese bubu, ahantu turi kujya turagerayo ryari? Kandi mazi, ariko guys, murebe ahantu tuba, ni ukuri, kandi ubu tuvuye mu Turi rugo. muri Sahara. Mu butayu. Ni ukuri ko Imana tuba i Kigali. Cyakora ni ukuri, usibye abantu bacu batuzi, Ni ukuri umuntu tuba i wavumbura aha hantu ni i Kigali, ni ukuri kw'Imana, ariko umuntu wahavumbura Tugenda turahira, ni ukuri ko Imana tuba i Kigali. Ii, ariko umuntu uzahavumbura aha, wahavumbura akavuga ati naha nzi neza yuko atari umuntu wacu uhazi twabibwiye, Tuba igihembo cy'amafaranga tuba angahe? ahantu hitwa, muri kumva? Abo si zo si ingurube ziri kuvuga, umva. Oya wowe, uzi ukuri guhita tuma bipfa, noneho tukabera mu cyaro. Shana, ukuri tuba i Kigali. Umva. Seriye ubu ni uko Umva ahantu ni nyine i Kigali. Rata guys, muri kumva ingurube? Ariko ni ukuri tuba i Kigali. Nyine ni Seriye. i Kigali. Kandi ariko Ariko ndebera aha hantu, ni ukuri. Hari ingurube bagira- Ariko noneho kugira ngo tubakopeze neza, Maze tukabivanamo. Oya data, kugira ngo tubakopeze neza, reka twigire imbere tubereke abandi baturanyi bacu. Nyine nibyo mubwira, ahantu ni mu masite, ukuntu baba bari Oya. kubaka. Oya, reka kubivuga, uzi ko bakope. Amasite ari ahantu henshi. Dore abantu, dore abantu. Reka tube dukatinze. Umva guys, nyine murabona ko twe dukatinzeho gato, hari hajemo abantu. Twarushye. Ariko twe turimo turababwira ngo umuntu uzahafombora kandi adasanzwe nyine atuzi bigiye kure, ubu dushyiraho amafaranga angahe? Ni amafaranga dufite rata. Oya. Umva se. Rata, Urankandagiye. mu mibare yacu niyo twayishyiramo. Wajya uvuga Reka dushyireho ko- makeya, ubwo turashyiraho nka bingahe? Reba, ariko ukuntu nkandagira ugahita bijya nk'aho Nyine ari sorry. ibisanzwe. Sorry bubu, kandi biri turacyari coding. Nyine mbwira Twaba turi dushyire kuri hangahe no gupfira. Nyine mbwira Nta nabyo mafaranga dushyiraho, nta ariko nabyo mafaranga dufite. tubishyire mu mibare. Nata mupfe kuvuga gusa, nta mafaranga ariho. Ubuze ubushize twarabahembye abantu ko bazi kuvumbura. Umva se, mbese aha hantu Akira, afata kamera, ni hariya n'ubundi. Mbese ni mu rugo rw'abantu, ni, I mean, ni mu Ni hariya. murima w'umuntu ugiye kubigura? Turabigura tuhite dusubira mu rugo. Ni mu rugo nyine rw'abantu, niba Oya, ari mu rugo, niba ari mu hariya murima. Ni ku rugo ukuntu. Ndaje, nushaka uba ukuyeho kamera. Urazana kimwe? Kimwe kirabaye. Wapi, nuzana kimwe urasubirayo, sibyo? Umva guys, isuye ndayifata gutera. Umva, reka mbabwire rero mwa bantu mwe, ndashaka gukorera Ron prank. Kamaze mbereka ahantu agiye, mabereke we, mabereke ahantu yagiye. So ubwo ninjye kubereka ahantu yagiye biratuma ntinda, kandi ndumva agiye kuzana ibisheke. Murabizi urugendo rwose twakoze turimo gushakisha ibisheke. Umva, ngiye kumukorera prank imeze gutya ngo aze mpite ntangiye kwivugishwa ngo se ngo bantu bacu, ngo ubu nta kuntu twakorera umugisha, ngo n'ubundi channel yacu twari twayibuze, twagiriwe umugisha natwe wo kuyibona. Ese nta kuntu nawe nyine, nawe mubwiye, nta kuntu nyine twakorera umugisha ibyo bisheke tukabifashisha nk'abantu bababaye? Ariko ndabimubwira tugeze nk'ahantu kure, ku buryo atari bushobore kubona ukuntu imbaraga zongera kumugarura hano. Ko mbivuze turi hafi, yavuga ati nta kibazo, tubibahe, noneho agaruke agire nyine. Mwabonye ukuntu zino karita ari iz'abaturage nyine, hari ahantu mu cyaro byatari. Ubwo rero nitumara kugera kure, ubwese ubwo waretse tukabifashisha nk'abantu bababaye, ko Imana yabiduheramo umugisha, dore ukuntu ari buze kuba ameze. Ahubwo ikibazo nagira gikomeye ni uko yaza gukatinga, ariko ndaza kugerageza. Umva, abantu barimo barandeba nk'umusazi. Ahantu yagiye sinzi niba mwanamubona. Sha, ni ukuri reka mbabwire guys, sérieux, kiriya gisheke avuye kugura kimwe kuriya, ni ukuri mva ntababeshye, agomba kudo reba reba. Muraje mumurebe, arimo araza mundebera akantu azanye. Tuvugishije ukuri, arimo aragenda akirira mu nzira. Reka nze musubizeyo. Ubu twakora urugendo rungana gutya tuje kugura akantu kangana gutya? Umva, ese ubwo ako kantu niko katuzanye hano? Ni ukuri oya bubu, ntabwo nabyemera. Mbese ubu koko ntabwo Oya, wibifata. Oh, Mumbabarire mundebere namwe. Ndaraye. Dore yesi iki? Tugende Ah, bubu. Bubu, wanza ubereke igisheke uvuye Numva kuzana. Tugende. Oya, mbabarira ukibereke. Ni ukuri nicyo cyari gisigaye. Oya bubu, genda uzane Nicyo cyari igisheke. gisigaye. Biba biri mu barabikatakata nk'uko iyo nyina yashyize kibari igice gutya. Nyine genda uzane ikindi Barabikata gice. bakabishyira Genda mu uzane ndobo. ikindi gice. Ntabwo Nicyo gisigaye. Ntabwo Ariko iyo uza tukajyana. Oh, tugende, oya, tujyane. Huye nawe ugiyeyo, nawe nsigire kamera ntari. Oya. Nyine nawe ugiye, si wabonye aho mvuye se? Mpereza amafaranga. Oya bubu, Bubu, ni ukuri oya, ntabwo mbyemera. Urimo uranarigana ibintu by'ubufu rata. Ntabwo nkuriyo kamera ahubwo. Nyine arabyanze ngo ukuntu isajije, ngo kimwe ngo ntabwo byakunda, ngo tuzane nyine ikindi. Mpita nsigara ndimo ndareba nyine utuntu yafataga, kuko n'undi narindi yari hirya, ndi kubona ari gufata nyine video ukuntu. Ndavuga ngo reka mbanze ndebe. None ngiye kubona mbona ari kubabwira ngo tumukorere prank, ngo gutya na gutya. Gusa ntabwo yari gufata, ntari kumbwira ku mise mbyumva, nari guhita muvumbura ko ari prank. Yego, wenda sinari kumuvumbura ngo ni prank ari gukora, ariko nari guhita mubwira ngo wapi, ibyo ntabwo bikunda. Ese umuntu umufashisha igisheke gute? Nyine ibintu nk'ibyo. Ese ubundi nk'inzira yose twanyuzemo, icyabwira ko nta muntu twigeze duhura nawe uretse wa bandi twabonye twita dukatinga. Ariko nyine guys, reka nanjye ndamutegereje ngo agiye kuzana ibindi, aze tuhite dutaha tunabasezere. Ndakeka video yabaye ndende. Hari abantu bari buvuge ati se muragenda murira mu nzira? Guys, reka mbabwire, nawe mwabonye inzira twajemo. Ushobora kuva hano ukarinda ugenda nk'iminota nka 20 utarahura n'umuntu. Kandi ndabizi neza umugore wanjye ku isoni ndamwizeye, ntago nawe yakwemera kugenda arira mu nzira. Ubwo rero nanjye ndi kumureba hariya, ariko amutegereza aze tubasezere. Ahise anaza ahubwo. Banza ukimaze kandi. Dore nguyu. Wowe wanabyisize no ku munwa. Ntabwo biri kugaragara. Abantu bari kukureba ukuntu bangana. Ntabwo biri kugaragara. Kandi biri kugaragara, dore hano. Dore. Nyine reba. Ubu muri kamera. Nyine nari ndi kubabwira ko nuzawe nakuvumbuye. Wamvumbuye iki? Ngo prank wari ugiye gukora. Njye ntanarakaye siri. Nyine ngiye mise nsigara ndeba. Oya, reba. Oya, murebe namwe akantu gasigaye. Oya, yagiye agiye kuzana igisheke. Nyine umva. Ese ubu urugendo nakoze Reka turebe. mwerekeje oya, nazanye nanjye ibyanjye njyenyine. Nyine umva rata. Uri kumva, Ngewe mise urugendo nayo nkoze muherekeje, yari kuza kurya igisheke mureba. Oya, twari Ku buryo kugisangira. bakuzana kano kantu tugasangira. Kandi bavuga ngo tujye dusangira gato n'akanini, Aka akabisi kantu. n'agahiye. Kuko wari ufite amafaranga yo kugura igisheke kinini. Oya, gatoya gatuma ugikumbura ukazagaruka, nibyo byiza twongeye gukora urugendo nk'uru. Yewe, mvuye kugura imizigo. Umva nyine Binini nkubwire. cyane do. Umva ikintu ndi kukubwira, nari ndi kubabwira ko prank yawe nayivumbuye. Umva, narakoze ukuntu nari mpagaze Ubundi hariya ubwo urumva? narakaye, bari barimo Urumva? kumbwira, nkababwira ngo umva, ndashaka ibisheke binini, atari nka kariya mumuhaye ko papa wawe. Ndasetse numva ndapfuye. Ese wabona ndi papa wawe sha, abantu Oya nyine. barakabye. Ngo baba bakubashye, ngo babuze ukuntu nyine bavuga ngo umugabo wawe, bagahita bavuga ngo papa muri bo bamenyeho ibisheke ku ishati. Nyine umva. Ubu ufite ibisheke ahantu Reka hose. tugende. Umva, ubu Ngaho tugende. Basezere ni prank yawe n'undi yapfuye, turagenda nabo se, reka Turagenda, ariko dusezere. Turaza kubereka turimo kubirya ibisheke. Guys, reka mbabwire ati ikintu tugiye gukora. Hari ahantu hari abantu, reka tugende, turaza kubereka turi kurya ibisheke, niho turi basezere. Sawa, umva. Guys, nyine murabeho nyagahinda mwita nza muri kamera. Tubonye bitakunda, burimo burira. Bwamaze N'imvura igiye kwira. kugwa. Ngewe prank yanjye yapfuye. Ntuye nahise muvumbura. Ubwo rero guys, mureke tugende, sibyo? Hari ibintu byo kujyana kamera, ubundi buri gihe niteguriye prank irampfana. Nyine umva nkubwire. Nababaye, ibisheke mbitwaye Reka tugende. nk'isuka. Reka tugende. Ariko reka mbabwire, si bibaye gutya, umunsi uzaba umwe nzaguprankinga ku buryo Ahubwo ubu uzacurama. Oya, ariko se ubutaha reka ibyo bya cano n'ibiki, wenda tuze kubereka ukuntu byari byagenze. Ahubwo vlog y'ejo, cyangwa se niba atari ejo bundi, tuzajya kwa muganga. Ahubwo hagati aho nubwo Tuzajya kwa muganga, tubanze turebe ese ibintu muvuga muri comment ngo ubanza ngo umugore wawe bimeze gutya nibyo koko. Tugende turebe niba ari byo. Uyu mugabo Kandi aravuga. ntazatume tubigira ibanga, ni ukuri tuzabibabwira. Guys, turabakunda cyane. Sha, ciao ciao, ariko Ariko wababajwe n'iki? Nababajwe nuko nari niteguriye prank ariko ukayica. Uhagaze si wowe sinasigaye ndeba nyine uko ibintu Oya, reka bimeze. mbabwire, sibyo? Umuntu umuteguriye prank ngo agiye kuzana igisheke, aje akizanye bagihasi. Oya, ahise Kangana akimatira. urwara. Ahise akimatira ako kanya, urumva? Akimatiye, ndavuga ati se ahubwo bwo ari bunyemerere kugenda nyirya? Ndahati sha. Ndibaza Uzi si ko yereka ubwo. Yagihase cyose niba ari ukugihata, mpise mubwira ati rero uriya mugore wanjye ashobora kutabyemera, nushaka urekera aho ngaho. Ubu ngewe nanjye ko ndi burya utuntu tubiri. Oya, twari kurya. Gasabo. Bubu, tubyihorere ngaho. Sawa, uri Bye. igisambo. Nahejo.